Ibintu mwakabyara mwe, amadayimoni ari aha. Sha, isi igiye kurangira pe. Kamera bayi, isi igiye kurangira. Yesu we! Ndebe sijye n'ibinkukiramo. Kamerama rero, jya imbere. Biriya bintu bye ntabwo ndi bubuze kumwegera kuko ntabwo bye bitankukiramo. Yesu we, isi igiye kurangira. Ikibi nono Mana nyagasani, yewe! Ntabwo wabimbwira. Wabaye iki se? We bite? Ubaye iki? Ni uku wabaye? Umbaze. Mana we, biranunguye. Ese kuri Ntabwo nari nzi ko byagenda gutya. Ninjye wabikoze gusa, nabikoreraga iki koko? Wabigenje ute se? Wabigenje ute? Uyu mukobwa yantwariye umugabo, aransenyera, buri munsi aransenyera. Numvaga nshaka kuburi kumukuraho, ariko ndebera we, Mana we! Si mwakabyara Yesu we! Ni wowe wakoze ibi ngibi? Ni njye yabikoze. Ese wabigenje ute? Njyewe namagaye umuvuzi, ndabimubwira kuko aranzengereza, yantwariye umugabo wirirwa, ariko ntabwo wakugira gutya pe. Se we, reba mugenzi wawe mugize gutya, umuzanyemo ibinono ubuse n'ibidakemeye. Basi mbabarira, ihangane, ihangane, basi basi mbabara, basi. Untwarira umugabo wese umutwe, uzi ko ataha ntakajya ataha. Urimo urampindura inka none se ubu nakugize Nakuburyo ngaho mbabarira, ngaho mbabarira. Yenda nakoreye ibintu bibi, ariko nawe umenye ko wambabaje. Uzi ko atakiryama mu buriri, no gutera akabari atakibikora wowe. Ntabwo wankorera. Oya, basi ngaho mbabarira, ngaho mbabarira, ngaho mbabarira basi. Ariko nawe yarampemukiye. None se ibi bintu amuhinduye gutya inka, ubu abantu bari kubibona cyangwa bazabibona, wowe bazagufata? Nyine nambabarire, ariko uzi kwimanukanira umugabo ko ari ku murenge, wowe ukamugezana mu rugo, wangiza undi akaza ku ruhande. Bajye batubabarira cyane. Yego nyine nakoseje, ariko nyine umbabarire. Nese nibidakunda ngo Birakunda, birakunda, birakunda. Ariko mbaye nimero y'umuntu wabikoze. Kambaye uyu nimero wamukoze ibi ngibi. Yego, ni njyewe, ariko ambabarire. Ubu se nakugize no ku buryo wankorera ibintu bimeze gutya? Yimpereze mbanze mbaze. Mani, uyu muntu ubu urabona atari kwangirika, aho atari gupfa? 078, 079. Ubwo indengakamere gusa, uzi ko ubugome ari indengakamere. Icyo si ikibazo. Umukobwa Icyo si usa nawe ikibazo. None ko namwica bakamfunga? Gusa ibyo nkubwire, nakoze nabi, mbabara, ntabwo nzongera, ariko ntuzongere kuntwara Ongera umenye umugabo. nandike Ukibabarira. nimero, mwihamagare cyangwa muhamagare ku yawe. 079, 079, 93. Mani, mbega ubugome! 96, 914. Sha, yihangane. Mwese nambabarira, ariko umva mubwire, mujye mutubabarira, mutubabarire cyane. Nyine nakoze icyaha Ubu ni ndengakamere. ubugome Ariko wamuhemukiye umeze none gutya. umugabo wanjye ntabwo yaba ari mbabaje. Umva. Uzi ko no gutera akabariro ari ikibazo? Subirana amaguru yanjye. Urayasubira, ariko umugabo wanjye gasuka kujya Ndakomeza ngende. Yewe, ndamuhamagara, arabigukorera, araza hano, ariko ibyo kuntwara umugabo wapi. None se ubu ngiye kuba inka burundu? Ubutaha nzakugira imbata niwongera kuntwarira umugabo. Ariko arabikora. Reka tumuhamagare, ngaho mbabara, reka tumuhamagare. Reka mwihamagarire. Araza abigukorera. Ndakomeza ngende gutya? Oya, arabigukorera, ariko ibyo dumugome ngiye. Nese ngewe mu buriri bwawe ntajya akazi gakorwa kubera hejuru y'umukobwa. Nese ngewe nagiye kuba ivaze mu rugo iwanjye? Babarira cyane rero nawe nyine, ngaho mbabarira. Ngewe nakoze ibintu bibi. Alo? Uraragaruka, urayasubirana, ngaho mbabarira. Mwiriwe. Ihangane, ariko azi, reka azi, reka azi. Ni muganga tuvugane. Amakuru ni mabi. Ubu ugiye kuzajya nkamwa. Ni wowe wahemukiye umuntu mugira gutya? Oya, baraza babigukorera, ariko Ni wowe wamugize gutya? Ese ko turi inshuti njye na ubundi, kuki uryamana n'umugabo wanjye? Nahise ubu ngubu ngiye kuzabyara. Ndi kukubaza. Oya. Kandi Ni wowe wahinduye uyu mukobwa gutya, ukamuhindura inka? Wowe araje abigukorera kugira neza. Ko numva ari guseka nk'umudayimoni? Eh? Ko numva ari guseka nk'ibidayimoni? Eh? Ndabona afite ibinono, wamuhinduye inka, igice cye cyo hasi cyabaye inka. Eh? N'umwe atwaye umukobwa sha, n'umwe atwaye umuhungu. Ngo iki? Karya gakobwa katwaye umuhungu w'abandi. Eh. Ntuzongere. None se ubu ngubu amaherezo araba yaba birakomeza bimere gutya? Ariko tubwire. Uramwiza, uramwiza agakobwa kugira ngo turuganisha. Kiroso kuri Sawa Sawa Show, ni umunyamakuru uri kuvugana. Uramwiza ako gakobwa. Abakobwa. Uwo mukobwa waje iwanjye kwa muganga amufasha. Muga. Noneho nabara biranze, birazambye, wa muntu ngo yenda gupfa. Basi noneho ndaguhaye ushaka, ariko mbabare byibura wuze umundwaneho. Babarira, sibyo? Nk'umukobwa usa nawe gutyo ugakora ibintu ubona nta soni bigutera. Ako wambabariye wowe watse ku magata, none umugabo wanjye si umugabo wanjye. Urabona uyu muntu atari kwangirika. Muga, ngwino, ndayaguha basi, ndayakubira kabiri, ngwino. Ugomba kugufasha. Eh, mfasha, nta kibazo. Dufasha abantu bari mu Rwanda n'abatarimo no mu Rwanda, tubafasha online. Yego. Ubu ikintu tugiye kugufasha none muri aka kanya, wari wamaze kumpa ifoto ye n'amazina ye n'ifoto y'umugabo wawe. Yego. Rero ikintu ugiye gukora nonaha, numvisha wurusha abantu, kandi twasezeranye ntabwo byari birimo. Ese muga, ko nsanze nyine yasaze bagahita batugwaho se? Duhurujwe n'ibibazo byabaye aha ngaha byo guhuruza abantu, ntabyo yahuruje nabo, ahubwo kiza uyu muntu cyangwa Dukiriza uno muntu, ariko nawe agomba kunyishyura byanze bikunze. Ikintu turakora ni uko ibyo bikamera mugomba kubikura aho hantu n'abo bantu bahari bakahava. Bamara kuhava nkakubwira ibintu ukora, kuko ibintu bya ba sogokuru na ba sogokuruza ntabwo ari ngombwa kubitangaza. Sha, muga, urakoze, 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 wakabyara, urakoze. Twebwe tugomba kugufasha ibyo bintu bitari aho ngaho, tugomba kugufasha nk'uko waje tukagufasha uri wenyine. Niyo mpamvu tugomba kukubwira n'ibyo ukora kugira ngo umuntu wawe abashe gukira, mwana wanjye, yoroherwe. Urakoze muga, urakoze rwose, reka. Ari koroherwa, kazabashe kuza gushimira, kazagushimira, kaguhe n'ibyo watanze byose. N'agashimwe. None se muga, ko numvise uvuga ngo barakuraho ibikamera, ngo barakuraho kamera, genda nkuraho kamera ntara.